Sinzi ngo ari umunsi umwe ari mwari yabigeze kuba ngo bavuye mu myitozo bari se bamaze gutoza abakongomani niba ari abazarendo basa n'abashaka kugerageza kurasa basheringa ariko barasa ku ruhande ruriho M23 yego iyo mbunda ngo yarahindukiye barebaho imena muri imwe gusa ye baba we ndagusuhuje wakomeje gukurikira uko RT Times ukurikirana ibiganiro bya buri munsi tukugezaho uyu munsi rero nk'uko bisanzwe twagezaho ubusenguzi butandukanye ku makuru aba yasohotse hirya no hino mu bitangazamakuru bitandukanye gusa uyu munsi nagarukanye na Innocent umusenguzi wa Okwere Times Innocent ndagusuhuje cyane urakoze cyane tegana ndagusuhuje Innocent rero ni umusenguzi wa Okwere Times abaje kudusengura byinshi bivugwa cyane cyane Kongo gusa nabwo ariko Innocent aragira ngo tubwire uyu munsi numvishe ko imirwano yongeye kubura kandi nakaze cyane isake gutera inkunga FRDC bimeze bite urakoze cyane Isa nkuko nkunda kuvuga Isa urakoze cyane Ernest yego Isa nawe ni umukameraman wa Okwere Times turamushuhuje Isa yego urakoze cyane nkuko bivuze imirwano yongeye kubura muri Eastern Congo ariko by'umwihariko mu gace ka Sake mu gace ka Sake ubu ngubu niho hari kuba imirwano ikomeye cyane M23 igerageza gufata umujyi wa Sake kugira ngo kuremo abawurimo harimo FDLR harimo abarundi abarusiya n'abandi no kuvuga ngo umujyi wa Sake urimo ibyama byinshi cyane ariko gisobanura ibyama abantu babyumve neza iyo vuze ibyama ni imitwe yose navuga yiterabwoba cyangwa se yabarwanyi batandukanye bihari nagwingero wenda nkeya harimo umutwe witwa APCR harimo umutwe witwa SMC harimo umutwe witwa Jido harimo umutwe witwa EPSR mbare EPSR harimo barundi harimo barusiya harimo FARDC harimo FDLR urumva harimo imitwe myinshi yose irwana na M23 yose irwana na M23 so nukuvuga rero ngo iyo mitwe ubwinshi bwayo niyo ituma iyo ntambara ikomera cyane aho ngaho yego ari nayo mpamvu abamaze gupfa yo cyangwa abamaze ku casualties zihari zariza zigaragara ariko amakuru dufite abakunzi ba Okwere Times nuko FDLR ikomeje gutanga umusada ukomeye cyane kuri uru rugamba ku cyumweru ku mugoroba president wa FDLR Biringira Victoire uherereye mu gace ka Walikari by'umwihariko ahitwa muri Kisimba Kisimba niho headquarter ye iherereye yohereje batayo yo kujya gutanga umusada aho ngaho muri Sake yo guha umusada abasirikare ba Congo yari yobowe na Lieutenant Seigneur de Guerre niwe yobowe abasirikare ntabwo twamenye neza umubare wabo ariko icyo twababwira nuko koko mu by'ukuri bavuye igisimba bajya muri Sake bamaze kuhagera bamaze kubashuka ko bahageze inyuma haje indi nanone indi batayo ibakurikiye nayo inonoye mu mutwe udasanzwe nayo yari yoherejwe na Byiringiro Victoire nayo yahagurutse Kisimba iza yerekeza muri Sake yari yowe na Kapiteni Guillaume ariko ahangaho urumva Lieutenant Seigneur de Guerre yageze ku cyumwe nimugoroba hanyuma kuwa mbere nimugoroba nibwo noneho Kapiteni Guillaume nawe yahageze n'indi batayo mu by'ukuri ntago nabashije kumenya neza umubare w'abarwanyi FDLR yohereje ariko nabyo turaza kubikurikirana tubimenye hari abantu bariyo video drone ziba ziri kunkwegera zikampa ziraza kugumya zidukwegere tumenye amakuru neza uko uhagaze ariko drone zimaze kugaragaza ko rwose FDLR imikoranire yayo na FRDC iri hafi cyane ndetse ikomeje kugaragara ahubwo umuntu agasigara yibaza ngo se nyuma y'ibi byose haraza gukurikiraho iki FDLR izahembwa iki FRDC iramutse itsinze urugamba rwa M23 ikayinesha burundu bazabahemba iki nicyo wenda umuntu yaza kwiza kwibazaho cyane no gusesenguraho uvuze yuko FDLR iri gufasha FARDC ndetse n'abandi basirikare benshi bavuzemo abarusiya ubwo ntabwo byasunikira M23 gutsindwa urugamba rwo muri Sake niyo mpamvu kugeza ubu nimba waragiye ureba uburyo M23 irwana ahantu henshi irakunze kurwana igahita ifata igatsinda igatahana intsinzi ariko Sake ishobora kuba byarayibanye ihurizo rikomeye kuko nta nubwo ari gukora ubwo ngo imirwano kuko yatangiye ku cyumweru no mu gihe cyashize yigeze kuba imirwano ikomeye M23 isa niyiretsemo gakeya irongeye yadukiriye ubu ngubu bivuze ngo Sake yayibereye ihurizo ridasanzwe yayibereye bayihaye umukoro mbega navuga
umukoro wo kugira ngo bakuremo iyo mitwe yose ari ikintu cyoroshye kuba wakuramo imitwe yenge itanu uri umutwe umwe ugashyiramo n'ingabo za rukomera no kuva mu bikanga kandi baramutse batakaza isake FARDC nayo irabizi neza ko yamutse itakaje isake yabishyize abaturage bo mu mujyi wa Goma mu icuraburindi kuko ibiryo byinshi bituruka muri za sake biza muri Goma. Muri Goma. Sake ni wahurira imihanda ijya mu zindi territoire. Yego. Numva sake rero ni strategic coma kuri FARDC n'abambari bayo. Baramutse bayitakaje babatakaje byinshi. Kuko gutakaza sake kuri kwa M23. Yego. Ni ukuvuga ngo FARDC iraguma muri control. Ariko FARDC iramutse itakaje sake. Yego. Ni ukuvuga ngo baba bari no hafi no kuba batakaza Goma. Kandi umunota umwe batakaje Goma ibyabo byaba birangiranye kandi Goma niho ruzingiye niho ari ikibuga cy'indege kinyuraho izo ntwaro bajya gukoresha kinyuraho iyo miti kinyuraho ibiribwa kinyuraho n'ibiribwa bijya guhabwa bakuye mu byabo urumva batakaje Goma baba batakaje byinshi cyane ariko nanone wigeze kwivuga mu biganiro byatambutse ko amahanga atakwemera M23 gufata Goma nayo kandi ngo itabigerageze nabwo ari kwitabigerageza kuko ntiyabyanga ibonye yego nayo mahanga ahubwo hari amahanga ruyo gushaka kwibwira ati noneho ibyo twakoreragamo n'utwemerera kubikora turayiguha ni ibintu byo n'impanguhe okay none se uvuze yuko FDLR iri kurwana ku ruhande rwa FARDC ndetse n'abandi basirikare bafatanya amahanga ndagira ngo tubwire mu gihe FDLR yaba itsinze M23 nicyo gihembo yahabwa nk'uko wari uvuze kuri bugarukeho ragira ngo nabyo bishyireho akadomo yego gise kidafite ibyo yabemereye bemereye ko nibatsinda azabafashira gutera u Rwanda asobanura gusubira iwabo niyo mpamvu barwana ku ruhande rwa leta ngo ni ugutera icyo barwanira ariko by'umwihariko hari amafaranga baha ntago barwanira ubuntu niyo atabana bazana mu Rwanda ntago barwanira ubuntu abahemba buriya ni nk'abacancu buriya FDL ni abacancu ubwo buriya FDL iyo niyo hazaho undi muperezida akabakenera n'ubundi bazayifashisha bongeye barwane ngo ntacyo bahomba bapfa kuba bahembwe bura FDL Tshisekedi ni uyihemba cyane urumva rinde wundi wayihemba ayihemba mu misoro y'abakongomani bura se FDL ntago yaba ari uwoho kwa Tshisekedi kugira ngo asahure Kongo nawe agira akana afata ku mayo gaciro nabyo birashoboka cyane yego nimba FDL ibona mu mayo gaciro wamenye yagurisha hehe wamenye yihande kuko byanga bikunda barafite kandi barayagurisha yego ubwo bivuze ko uko byagenda kose FDL iri kuboko kwa Tshisekedi kandi barafatanya gusahura Kongo uko byagenda kose bidashidikanywaho FDL n'abana ba Tshisekedi bo mu mbere okay noneho uvuze ko imirwano yakaze kandi watubwiye ko umuyobozi wa FDL ajyanwa mu ngobyi k'imirwano umva yakaze ubwo bimeze bite urubaje ngo uvuze ko imirwano yakaze muri Sake bita ngo burora mu burora ebana ngo yihindukikare kura irekuye sinzi ngo ari umunsi umwe ari mwari yabigeze kuba ngo bavuye mu myitozo bari se bamaze gutoza abakongomani niba ari abazarendo basa n'abashaka kugerageza kurasa basheringa ariko barasa ku ruhande ruriho M23 yego iyo mbunda ngo yarahindukiye barebaho imena muri imwe gusa ye baba we none se hakora kabazo nanye ngiye abazarendo zirashya aho ngaho ngize ikibazo uvuze ko harimo n'abarusiya bari gufasha leta ya Kongo cyane ko Rusiya bwemeye Wagner group bimeze bite byo kandi irwana M23 kandi tuske M23 barana bacancuro bivuze ko imirya mpuzamahanga ntakibirebaho barana bacancuro bafite manda ya buriya hari ibintu biba byemewe mu mategeko yego bafite kubashinjura mutwe bafite n'icyo bawushingiye n'uburyo ugomba gukora bariya baritabazwa baritabajwe nyine nk'uko n'ikindi gihugu cyabitabaza kuba se bakwica abaturage nk'uko bivugwa na M23 ko bica abaturage bafatanyije na FDL aho si ikosa rikomeye igaragaza ko ubusa bufite uruhare mu kwica itinde itebuke igihe izarangirira hari benshi bazabazwa ibyaha by'intambara byabiriye muri iriya ntambara barimo abayobozi ba Kongo barimo abasirikare bakomeye ba Kongo barimo abayobozi b'Abarundi barimo abasirikare bakomeye b'Abarundi barimo abasirikare bakomeye ba South Africa barimo abasirikare bakomeye ba Malawi barimo abasirikare bakomeye ba Tanzania kubera iki mbivuze gutyo yego impamvu muzi iyo mitwe yose ibyo ni ibihugu mvuze ariko ibisirikare byabo byoherejwe mu cyo bise kujya kurandura imitwe y'ibiterabwoye muri Congo cyangwa se inyeshyamba no kugarura amahoro
ari cyo bakoze barahageze ahubwo bakorana niyo mitwe harimo FDL ufatiye harimo FDL harimo Wazalendo yego so ibyaha byose FDL yakora ari umutwe w'inyeshyamba yego igaragara ko ihabwe imbunda wenda n'abasirikare ba Tanzania bari muri Eastern Congo yego igaragara ko ihabwe imbunda n'abasirikare ba South Africa muri Eastern Congo igaragara ko ihabwe imbunda n'abasirikare ba Congo babwo amasasu n'imbunda n'abasirikare ba Burundi icyo igiye kizagera nabo babibazwe responsibility mwafashije inyeshyamba izo nyeshyamba zibaga akongomani yego zikicara akongomani mu bwoko w'Abatutsi yego zikabasahura inka zabo n'ibindi byose bibi bishoboka ariwo bava mu byo twita mu mategeko ibyaha by'intambara so bamwe muri bo rero yego ndetse burana gise kidashobora abirimo yego azashinjwa ibyaha by'intambara na president wa Burundi Evariste azashinjwa ibyaha by'intambara kubera iki kubera gushyigikira urugamba kubera gushyigikira rwa rugamba rwo muri Eastern Congo okay none kuki uvuze ko inambe urumva rero icyo bivuga ibi bihugu bigomba kuba very careful yaba ari Burundi yaba ari Congo bigomba kuba very careful kubijyanye n'imikoranire yabo hagati yabo na FDL na FDL egarimo n'indi mitwe ya Wazalendo yose harimo ariko icyo tureho cyane twebwe tureba kuri FDL impamvu kuko Wazalendo n'abakongomani cyo ni kimwe icya kabiri Wazalendo ntago ari umutwe washyizwe ku rutonde rw'iterabwoba Wazalendo ntago yigeze ashyirwa ku mutwe w'iterabwoba icya gatatu Wazalendo nubwo ari umutwe w'inye wenda wubagize banabi ariko ntago uba mu bajonosideri muri FDL yego indi mico yo kuyubujura yo bashobora kuyihuza yego ariko ari byo badahuje yego niyo mpamvu ibi birarutana ahubwo kugira ngo FARD sikorane na FDL amabarabuzi yapfa gukorana na Wazalendo kuko ni bene wabo yego nicyo nawe narangirizaho ariko uvuze ko ibaye intambara irangiye babazwa ibyaha by'intambara ndagira ngo tubwire kuki abayobozi ba MV turabamwe na bamwe bashyireho imyomoza mahanga yabakomye ne kubyo ibyana bo by'intambara bakabashyira hanze impapuro zibata muri yo uko baso yavuga ko harimo nka Colonel Wiringoma ebo kuki bashyiriweho urumva buriya by'urugamba rwo ntabizi cyane ariko nza amategeko kuko niyo nize urumva bariya bari ku rugamba nabo yego kandi uko bikose iyo barwa iyo impande ebyiri zirwana yego victime aba ari umuturage Victime kuba ari umuturage rero ntabwo wavuga ngo uyu muturage yishwe na FDL cyangwa uyu muturage yishwe na M23 buryo ubundi tugiye muri realite hari igihe hari umuturage ushobora gupfa bikaburujisho cyangwa hari abaturage bashobora gupfa bikaburujisho yego tumenye ngo bishwe n'izihe ngabo kubera ko wenda tuvuga wenda reka twimagine ari nk'ahantu muri Kigali yego tuvuga ko FRDC n'abambari bayo ba FDL bari kwirebero yego wenda M23 kabiri kuri mu Kigali yego bose barasa yego M23 irasiye kuri mu Kigali FDL wenda irasiye kwirebero urumva ko umuturage urimo hasi za Nyamirambo cyangwa za Nyabugogo ibisasu bikagwa kafira bizagorana kuvuga ngo ibisasu byoherejwe na M23 bizagorana kuvuga ngo ibisasu byoherejwe na FRDC ariyo mpamvu ku mpande zombi akenshi usanga ziriya mpapuro bazishyiraho impande zombi kuko nta n'umwe wagira umwere mu kupfa kw'abaturage ku bundi international humanitarian law iteganya ko icyo twita protected the objects ntambara yego n'ahantu hari abasivile inyubako cyangwa ahantu hawungiye abasivile protected objects bakajya nko mu rusengero burya ntibamwemere kwarasa impande zo mizo zemere kwarasa rero iyo protected objects zaraskweho nabo bagapfa hari haza mu war crimes ibyaha by'intambara biragoye kuba wagira uruhande rumwe uvuga ngo uruhande n'umwere yego cyane cyane ko haba harimo exchange y'amasasu n'amabombe yego none ndagira ngo nanone ngaruke ku ngabo z'abarundi ze muri Congo nyiri igihugu kabihakana ntago ari kubakibihakana nka mbere bwo yabihakanaga yego ariko ubu ntago akibihakana kuko byaragaragaye ndetse no kiri bwiyongere kuri ibyo bajije yego niba rejo niba ku cyumweru hari umukomere mu Burundi wapfuye afiriye isake hari n'undi bafashe amateka tuvuga nuri muri M23 funds bamaze kumujyana muri M23 abandi bari M23 twarabivuze inshuro nyinshi ifite abarwanyi benshi b'abarundi abasirikare b'abarundi yafashe mateka no gufata mpiri ifite abasirikare ba FDL yafashe mpiri yego ibyo byose rero ni ibimenyetso simusiga president Evariste Ndayishimiye atashingiraho ahakana
ibyo abasirikare be ari gukorerwa muri Kongo cyangwa ibyo akorera muri Kongo. Yego. Buriya ugiye muri reality. Yego. Abarundi nabo tuganira. Abatwandikira kuri za WhatsApp n'abaduhamagara. Yego. Batubwira ati muzavuye kuri iyi nkuru, muzavuye kuri iyi nkuru. Abenshi nta nubwo bashimishijwe no kuba abasirikare babo bari muri Kongo. Bavuga ko ziriya ni inyungu za perezida wo bwite ku giti cye wenyine yadirinze na gisirikare akamuha amafaranga cyangwa n'amadiyama n'ibindi agashyira mu bufuka we n'umuryango we akoranaga ari mu nyungu z'abarundi. Gute ubwo ntabwo tubisobanukiwe wadusobanura harimo amafaranga yarahembwe ihembwa Evariste irahembwe ahembwa bishimishije yego kubwo kwemera gufata umugambi w'ubugwari akajya guha support akajya gukorana na FDL kajya gukorana na FARDC kurwana na M23 kurwana n'abakongomani barwana n'uburenganzira bwabo. Yego. Rero Evariste kuba yagize sekretari mu yambo y'agaciro n'amadolari menshi kugira ngo akunde amuha abasirikare bamuhe support. Yego. Ntabwo abarundi benshi bari mu Burundi n'umunsi cyangwa bari mu mahanga byabashimishije. Yego. Kuko bazi neza ko bari n'abana b'abarundi bari gupfira ku rugamba bari kubafatirwa amateka bari kubaho nabi ku nyungu z'umuntu umwe. Ariko se iyo basirikare b'abarundi bafatiye ku rugamba bigenda bite ko bafungwa birangira nyine ayo herezo ryabo ribirihe ubundi uko byakagenze anda na circumstances iyaba abarundi baragiye mu buryo bwemewe bakerera bakagiye mu buryo bwemewe n'amategeko yego leta y'u Burundi yakwiye kunegosia na M23 bakabahererekanya ko bati mubaduhe bakaye ibyo bumvikana yego none rero bagiye mu ibanga bivuze ngo Burundi nta draw ufite wo kujya kubarekaramo igishobora gushoboka umunsi wenda M23 yumvikanye na leta ya Congo yego hakazamo iyo close yo kuvuga ngo duhererekanye imfungwa zafatiwe ku rugamba nk'abasirikare nimba wenda FARDC ifite abasirikare ba M23 yafashe yego tubabahe namwe tubaha abanyu abarundi kigiye bashobora kubyungukiramo bagasohorwamo n'abandi bakabahererekanya iyo ni inzira imwe inzira ya kabiri ni uko urugamba rwarangira wenda M23 igatsinda bakazabarekura kuko ntabwo babagumana burundu bakazabarekura bakabareka gusubira mu buzima busanzwe basubira iwabo inzira ya gatatu ni uko wenda FARDC ishobora gutsinda urugamba M23 ikongera ikiruka igahungira mu mashyamba ikabata wenda bagira amahirwe ntisiga ibishe ikabata bagasubira muri bagenzi babo izo ni inzira zose zishoboka ariko inzira ya nyayo itari shortcut itari gupimbankanya ni inzira ya demokarasi ni inzira y'ubwumvikane kuba leta ya Congo ishobora gusaba leta M23 cyangwa za Human Rights United Nation n'abandi bose bakinjira mu kibazo bakavuga ati abo bantu nta kibazo ni mu barekura basubira iwabo none ikabarekura aho ngaho uvuze rwose ku ruhande rw'abarundi turabyumva neza mu gihe ku ruhande rwa FDL bigenda bite ku ruhande rwa FDL urumva FDL yo ntahibarizwa ntahibarizwa nicyo nanjye ngo usobanure neza urumva u Rwanda ntirwajya kurekana mu mudobo abantu bacu oya leta ya Congo nayo ntiyavuga ati burako nayo leta ya Congo nayo ntiyapfa kubarekura kuko urumva bayifatiye runini ku Rwanda none ubwo rero M23 yabafashe bigenda bite M23 yabafashe bariya ni itegeko bagomba kuza mu Rwanda kandi bakaza baboshye buriya FDL iyo yafashwe neza ugize umwaku FDL nako M23 ikamufata yego nta n'andi mahitamo afite adapfuye yego ntiyabasha kwiruka ngo atoroke yego ntihama agomba kuza mu Rwanda M23 nimwohereza mu Rwanda nk'itegeko nta giciro bisabye umwaku yagira gusa nuko yafatwa ntari n'indi negosiyasiyo banza bateka ibonyura no kumva banza banyura ni yapanya ariko cyonzi cyagomba kuza mu Rwanda none kuba M23 yatangira ugaba ibyo byo nta nubwo bigomba kuba biri official ngo bavuge ngo izanye batanu cyangwa izanye batandatu nta n'uwamenya wasanga buri munsi n'abazana aho none nagiye kubaza ariko numva gisubije ko nta n'uwamenya ngo haje bangahe ariko ntibyabura kuza kubaraza mu bintu wavuze mu basirikare waba bavuze bose barwana kuri rwa FARDC nta nigeze numva mu SADC bimeze bite Sadeki ariko wibwa ko Sadeki yagiyeyo by'umwihariko ifite mandate ijyanyeyo muri ya Congo ni umunyamuryango wa Sadeki yego Sadeki ni ibihugu byibumbiye hamwe biherereye mu majyepfo ya Afurika yego uhereye ubwo ni harimo Congo nubwo idahereye mu majyepfo ya Afurika usinzi uko yagiye mu banza yarabyatse harimo Malawi Tanzania harimo Angola harimo Namibia harimo Botswana
harimo Zimbabwe, harimo Malawi, harimo Mozambique, harimo South Africa, harimo Lesotho, harimo Eswatini, harimo Zambia. Yego. Umva ntacyo nibagiwe. Na Angola. Angola nayivuze? Yego wayivuze. Ibyo byose byumbiye meka wa Sadeke. Yego. Mu kwibumbira hamwe rero no kushyira mu muryango wa Sadeke, umwe n'umuryango w'ubukungu bakagiramo n'amashami ya politike. Ariko bagenda bagira amasezerano y'ubufatanye mu bintu bitandukanye. Harimo kuba batabara ntagize ikibazo igihugu kigira ikibazo. Yego. Mu bya gisirikare. Aricyo bakoze muri Kongo. Kuko Kongo ni umunyamuryango wa SADC kandi ikaba ifite ibibazo by'intambara. Niyo mpamvu bayohereje bari abasirikare bavuye muri bihugu. Yego. Ntabwo nzi ngo kugira ngo bagiye mu bihugu bashingira kuki ngo ibihugu ngo bibohereze. Ni ikihe cyemerewe kubohereza, ni ikihe kitemewe kubohereza. Yego. Hagenda ibihugu bingahe at one time. Ibyo nibyo ntazi. Ariko mu ncamake bagiye kubera iyo mpamvu yuko Kongo ari umunyamuryango wa SADC, bagiye kubera yuko Kongo yari ifite ibibazo by'intambara muri Eastern Kongo byagaragaraga buri wese. Nuko SADC yisanze hariya. Gusa SADC nayo yakoze amakosa yageze. Kubera agiyeyo yemerewe ibyemewe n'amategeko, ariko ntabwo yari yemerewe gukorana na FDLR. Yego. Wenda ishobora kutavuga ngo ikorana na FDLR mu buryo bweruye, cyangwa ushobora kumbaza uti ikorana na FDLR ite. Kuba ikorana n'ingabo za Kongo FARDC. Yego. Kandi FARDC iri gukorana na FDLR. Ubwo nyine nayo irondo ryivanze n'ibisambo. Bose bari kumwe. Yego. Turi kukubwira ko muri Sake hageze batayo ebyiri. Batayo yari iyobowe na Lieutenant Seigneur de Guerre, na batayo yari iyobowe na Kapiteni Guillaume. Izo batayo zose zijya gusangamo abasirikare bose ba SADC zikivanga nabo n'Abarundi. Ubumva ntabwo wavuga ko badakorana na FDLR. Kiriya cyo ni ikosa rikomeye kuba barakoranye na FDLR. Bazi neza ko FDLR ari umutwe ugizwe n'abantu basize bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi. Bazi neza ko FDLR ari umutwe w'iterabwoba, ntaheza bakemera gukorana nawo. Ni ikibazo gikomeye. Ariko mu bintu njye nakubajije aho ngaho ubisobanuye neza, SADC nicyo yagiye gukora muri Kongo n'impamvu yagiye. Ariko hari ikibazo njye nakubajije, watubwiye abasirikare b'u Rwanda Sake, ariko ntiwavuze mu basirikare bavuze, ntiwavuzemo izina SADC ko iyo utayivuzemo ntabwo iri u Rwanda. Kandi ibyo ndi kukubwira nyine, navuze ngo harimo ibyama byinshi. Yego. Ibyo navuze ni ingero n'ibikeya, harimo n'ibindi ntazi nanjye. Ubwo bivuze ko cyabona nayibagiwe. Ubwo bivuze ko nayo ihari. Nayo ihari. Ok, icyo najya nabo bumve neza ko SADC nayo ikirimo. Ariko se intambara yo muri Congo ko bisa nkaho yabaye agateranzamba no gusa nkaho irimo amacenga menshi, amaherezo yayo mu mboni zawe urabona biragenda bite? Irimo amacenga menshi, ikazamo ibihugu byinshi, kubona ko nta hantu hamwe nta ntekerezo ibiganiro bya Rwanda byo kwemererwa na MFT turabyabereye Nairobi, nako ntabwo byigeze biba agateranzamba. Noneho bigaragaramo n'amacenga, baragera muri Angola mu biganiro bakata. Ariko aho ni u Rwanda ruri muri Angola, u Rwanda ruhari muri Angola na Kongo irahari, bakagira ibyo baganira. Kongo ikavuga ati ok, FDL tuzayirandura burundu n'imizi yayo. Yego. Ariko namwe mukuru ubwirinzi ku mipaka yanyu, kandi murekure abasirikare banyu bari muri Kongo, kandi nimurangiza munakure mureke gufasha M23. Yego. U Rwanda rwo ati namwe muzirukana FDLR, bati tuzabirukana. Bwaki kumva FDLR ivuye Kisimba, ivuye muri Walikari, bataye ebyiri zitandukanye zije gutanga umusada Sake. Yego. Zije gukora n'ubundi na FRDC. So, iyo rero u Rwanda rwumvise nk'ibyo, yego, ntabwo ni umuvugizi wa leta y'u Rwanda, ariko ngenda analiza ibyo mbona niko mbitekereza. Yego. Iyo rero u Rwanda rwumvise ko wenda FDLR yohereje abasirikare bavuye iyo za Walikari bakarinda bagera Sake, yego, ntabwo ishobora gukuraho ubwirinzi kuko ntabwo yaba yizeye Kongo ibyo yayibwiye ko izayirandura, kandi gikorana nayo. Ndagira ngo ikibazo nshobora kwenda utasobanukiye neza, gusa hari hari ukuvuga ko M23 urabizi ko hari ibiganiro bifitanye na leta ya Kongo by'i Nairobi, bigakomeza bizarangira gute? Umva, leta ya Kongo yanze ibiganiro bya M23 yemereye iby'u Rwanda, kuko u Rwanda ngo rufasha M23. Ndagira ngo ibyo biganiro bya Nairobi amaherezo ni ayahe? Bizakunda, ubona bizakunda cyangwa bizarangirwa nk'uko n'ubundi imirwano ikomeje? Icyo u Rwanda gufasha M23 cyo ntabwo nagishimangira cyane, sinagihagararaho. Leta twavuga ku byabaye byanditswe mu bisoma nk'uko umuntu wese abisoma cyangwa byumva nk'uko umuntu wese abyumva. Yego. Kiragoye kuba twamenya nimba aribyo cyangwa atari byo, kubera ko u Rwanda ntirwatinyuka kubyemera. Rwatinyuka kubyemera, rubyemeye rwahita rugwa n'ubundi muri bya byaha by'intambara byo gufasha umutwe w'iterabwoba. Yego. Usa n'ugabanya gato buriya impande ebyiri zihanganye. Yego. Haba harimo uruhande rumwe rwigiza nkana. Yego. Urabyemera? Ndabyemera. Kuba rero Kongo
na M23 baragiye inairobi muri Kenya bakabyo bumvikanaho barangiza nti babishyira mu bikorwa ariko ubyo gihe hari ntago ubutegetsi bwa rugacu sekedi ngira ngo what we wese yego amasezerano yatubahirijwe burya ubihomberamo n'umuturage yego niho ugumye akabihomberamo ariko burya n'igihugu kibihomberamo yego rega buri inyeshyamba ntakirizo homba inyeshyamba zihomba iki barimo veteran ntakihomba se nta na kimwe homba ariko rwanda bavugura imishyara rwanda impamvu ntakindi homba Cisekedi ari guhomba abaturage bari gupfa yego niwo mutungo wa mbere ukomeye ahomba ari guhomba guhangayika igihugu ntigitere imbere aho yagashyize ingufu mu guteza igihugu imbere akirirwa mu ntambara yego ari guhomba popularite mu baturage kumuca amazi kubera niyo kurangiza urugamba yego naho M23 yo amasasu imbunda nta kintu na kimwe ikura mu mufuka wayo Cisekedi agura imbunda mu mafaranga yaguze imiti yakubatse mu bitaro cyangwa amashuri by'abaturage ba Congo yego ayo mafaranga akayafata akajya kuyagura imbunda umva Cisekedi niwe n'ubundi niwe ukiri muri risiki yo guhomba ziranyeshyamba zo ntacyo bizibwiye uretse yapfa gusa ibindi byose ntacyo bizibwiye nta perezidansi zibamo nta mugizi itakaza ariko nazo nazo zirafata zirambura none se ubwo ubwo sinumva nazo zihomba kubera ko zivuga ko zirwa n'abavugura imikinyarwanda ndi kugubwira icyo zihomba ni kimwe kuba yapfa byonyine byonyine none ubwo bivuze ko rero ari amasezerano yawe ya Nairobi Cisekedi na Tayanga azagumya kumba ubwo bihomberamo uko ariko kuri nakubwiye igihombo cya mbere agiye no gupfusha abaturage be reka kuba uri perezida w'igihugu abaturage bagapfuka ari akageni abaturage bakamburwa ari akageni n'umutwe w'iterabwoba wa FDL w'ibisambo naho abari mu kibazo cy'agasuzuguro hari muri kibazo cyo kwiteza abaturage babo ariko hari ikibazo nshaho kubaza kihariye kuri FDL n'umuyobozi wa FDL wavuze ko atuye agacatemo akavuze anubatse aho hantu ntago hazwi ku buryo bamufata kuki adafatwa kandi hazwi harazwi ibyo nkubwira nyine ntago bashaka kumufata harazwi none se ntago cyakoze ni mu ishyamba indani yego ntago ndahagera akugiye nivuganye n'umuntu ujyayo bakaganira imbona nk'ubone anyerekana amafoto bari kumwe ya gutya 1-to-1 ariko sindahajya ariko yampaye description kuva igoma atebuka yuko hagomba kuba arimo uruhare rw'igihugu arimo uruhare rwa Congo Congo rero igihe idashaka kumurekura ntabwo byapfa gukunda bivuze yuko ahantu atuye harazwi n'ahahereye nta kintu kimwe batamuzi ariko byose barabizi ariko leta yahunga ite kubwira ngo General Omega ari umusirikare wa umusirikare we niwe uyobora leta majoro ye arwanira mu kibaya ari kurwana na M23 aragenda akajya kubonana na guverineri wa Eastern guverineri generali kiri umwami bakabonana gutya amaso nk'ubone sinabivuze mu kiganiro cy'ejo bundi akamuha imyambaro mishyashya yo gushyira abasirikare ba special force ba FDL bari muri pariki ya Virunga FDL yambara imyambaro ya Congo barayibashyiriye ku gatanu sinabibabwiye ariko icyo bivuze ni iki kiri umwami generali kiri umwami akaba na guverineri ari guhura na Omega ubwo se ikintu ushaka kuvuga ngo amasezerano azakora n'iki cyangwa imiryango mpuzamahanga inyandiko izashyira ngo zimufate ni iyihe n'izihe evo nitako kita kuri operasiyo kumwivugana kandi bazatuye ishobora kuba itari yakunda ariko bagize amahirwe bayikora igakunda ntabwo rega biba byoroshye rega nawe ni generali nubwo ariko nawe ni generali nawe afite uburyo arinzwe nawe afite uburyo nk'uko na generali Makenga arinzwe nyine nawe ashyiraho ubwirinzi bwe ku giti cye bumuporoteje ntabwo wamubona nk'uko wagenda ngo nk'uko ugiye gufata ihene ku isoko nawe abafite aho atagera abafite aho atarwanira ariko hari ahantu wavuze atuye ariko mu minsi ishize watanze ikiganiro uvuga yuko imirwano yabaye bakamwimura ahantu atuye hari inzu hubatse inzu ndakeka niko wavuze ko afite inzu atuyemo namurinda siko bimeze yego noneho ho nawe yaratuye naho izo nzu nundi leta izishyura nazimuha ntabwo ari inzu z'amatafari nk'ayi nzu babamo yego baba muri za nzu z'imbaho none izo zikunze kuba mu bice byo muri Congo z'imbaho yego nizo babamo n'udukambi twabo nitwo babamo buriya ari n'undi mu FDL ukomeye witwaga Ruhinda wari umukoroneri yego niwe wayoboraga special force uherutse gupfa nawe yapfuye ari mu kazu ke nk'aho k'imbaho yapfuye ate duha amakuru n'uwari umurinzi yateye grenade mu cyumba cye grenade ituritse abasirikare bo mu kigo bayoberwa ibibaye biruka nk'abajya gutabara nabo bamanuka mu bagiye gutabara yiruka arigendera baramubura umusirikare wo mu ndagane bamwishe yego amuteye grenade muri ako kazu k'imbaho ubwo niyo ko bivuga yuko ngo ariyo Omega wamwicishije ibyo ntawabimenya gusa uwapfuye yari afite amafaranga menshi
kubera zira bari yarashyishaho kubera ari amabuye agaciro kubera zira mu gicuruzo uvuze ku mafaranga ku mafaranga ngira ikibazo cyari cyo kukubaza amafaranga babagaho bafata abikwa mu ze banke zo muri Congo ikibazo kirakomeye uvuze ko bahabwa amafaranga afite amafaranga menshi bashobora kuba ari amadolari buryo amadolari niyo babika mu nzu ntacyo yaba biranashobora ko yabika muri banki ya Congo kuba hamaze igihe kiri ntawamenya niba batagira ibyangombwa ariko kandi bashobora kuba gushoboramo n'amazu n'imitungo bakaba batuje bakayigura muri Congo ariko muri Congo i Kampala n'ahandi hose ku isi kandi abarwanya ba FDL amafaranga si kinyeze amafaranga si babazwi se ku buryo wagura ahubwo nacyo nagira ngo gise kuko kibaje abenshi muri bo bafite abagore hano mu Rwanda yego abandi bafite nk'uri ya president yego umugore we aba muri Amerika yego kugura inzu muri Amerika urumva ni ibintu byoroshye mhm umugore wa Omega muto abigoma mhm gutunga ingoma inzu muri goma mugirumva ni ibintu byoroshye yego gakwerere nta mugore agira yego we nta nubwo ashyukwa nose makuru yuko adashyukwa yurayazi neza ubundi yazi nyagazeho nimba mbeshye abantu ribuye noneho nabandi yego ibyo by'amafaranga byo rero ntago wabura kubika amafaranga wayabonye okay ndagira ngo icyo nakwemera nubwo bayabona bakabona menshi ajya nabi ntabwo bafite bayarira amafaranga ushobora kuba ufite amadolari wenda ukaba utatemberere Dubai ngo ujye ku mucanga ukaba utajya i Mombasa ukaba utaza mu Rwanda muri visit Rwanda ngo ujye ku Gisenyi ujye ku Kivu ujye ku Kibuye ujye ku Kivu ujye mu Rukari Nyanza urya amafaranga yawe ugiye muri Nyungwe utemberere uti parike ya Nyungwe ugiye mu Kagera urewe ibyiza bitatse u Rwanda kandi uri umunyarwanda ayo mafaranga ubu yarya nabi muri Kongo gusa ayo mafaranga ya mu ishyamba afana muri Kongo mu ishyamba okay reka rero nkushimire Innocent ku ikiganiro duhaye cyiza cy'ubusenguzi bujyanye n'ibiri kubera muri Sake imirwano yo kakazi ndagushimiye cyane bakunze gukwira temu turagira ngo tubwire ko mujye mujya kuri www.akadomo.com musome amakuru agezweho kandi yahukanya kubera ko nditwe ne tugira amakuru yizewe kandi afitiwe gihamya kubeza bibiza Imana ikurinde.